Tugisoma iki gitabo, reka dukomereze ku byabereye i Kibeho kugeza mu mpera z'umwaka w'1983. Uko iminsi yagiye yigira imbere, ibya Kibeho byagiye birushaho gukomera. Mu kwezi kwa Gicurasi mu 1982 habonetse abandi bantu benshi bavuga ko babonekewe. Harimo bamwe mu banyeshuri bo mu ishuri ribanza bemeje ko babonye Bikira Mariya muri kiliziya ya Paruwasi. Guhera muri Nyakanga mu 1982 hari n'abavuze ko babonekewe na Yezu na Bikira Mariya. Abo bose akenshi ni ababaga bafitanye isano na ba bandi batatu babonekewe mbere cyangwa bavuye mu bindi bice by'igihugu. Lisite y'ababonekerwa ntiyigeze akadomo. Uko iminsi yicumaga ni nako abandi bantu bashya bavugaga ko babonekewe. Mu mpera z'umwaka w'1982 Padiri Misago yanditse avuga ku bantu 14 babonekerwaga. Imyaka yakurikiyeho uwo mubare wagiye wiyongera. Muganga Bonaventure Muremyangango, umwe mu bari bagize akanama k'abaganga kagamije gusesengura iby'amabonekerwa ya Kibeho ndetse waje no kugirwa na Guverinoma y'u Rwanda umuhanga ushinzwe kwiga uko ibya Kibeho bimeze ku rwego rw'amahanga, mu kiganiro yatanze ku itariki 10 Nyakanga 2006 yavuze ko bitararangira. Yavuze ko muri icyo gihe hari hakiri abantu baza bamusanga bamubwira amabonekerwa ashamikiye kuri Kibeho. Benshi muri bo bamaze igihe kinini bagenda batangaza ubutumwa bwa Kibeho mu tundi turere tw'u Rwanda, mu Buganda, muri Tanzania, mu Burundi, mu cyahoze ari Zaire na nyuma yaho mu Bubiligi no muri Canada. Padiri Misago asesengura amwe muri ayo mabonekerwa yagaragaje ko bameze nk'abafite ibyo bahisha, ko banyuranye imvugo mu byo bavuga, ko ibyo bavuga bihindagurika, ko abavuga ko babonekerwa bagononwa mu gusubiza ibibazo by'abasesenguzi bashinzwe guperereza ku by'ayo mabonekerwa. Birumvikana ko ubwo ubusesenguzi bwa Padiri Misago bwagize agaciro gakomeye mu guhuza ibyagezweho n'abagenzuzi bijyanye n'ukuri kw'ayo mabonekerwa, kandi bifasha umushumba wa diyoseze mu gufata umwanzuro. Amabonekerwa y'abanyeshuri batatu ba mbere b'i Kibeho niyo yonyine yagaragazaga uguhuza no kudahuzagurika ku buryo byagaragaraga ko ariyo azagira umwanzuro muzima. Muri Nzeri mu 1982 amabonekerwa ya Mariya Clara yararangiye. Kuri Alfonsina nawe guhura na Bikira Mariya byagiye bigabanyuka cyane, naho kuri Nataliya nubwo igihe cyagendaga gihita, inshuro zo kubonekerwa kwe zabaye nyinshi ahubwo. Ikigo cyagerageje kumwumvisha ko agomba gukomeza amasomo ye, maze Nataliya yiyemeza kumara ibiruhuko byose yitegura ibizami. Ariko abona ibimenyetso bya Bikira Mariya bimubwira ko ahubwo agomba gukomeza ubutumwa bwo gutakambira isi, akandika ibyabaye mu ibonekerwa rye. Ibyo bituma umutima we ujya kure y'amasomo. Bikira Mariya yamwijeje ko azamenyeshwa igihe nikigera icyo agomba gukora. Uguhagarika amasomo kwe, itegeko ryo kutongera gusubira mu rugo iwabo, no kudatirimuka i Kibeho gusa kubera ko Bikira Mariya yabisabye, ibyo byose byamuteraga ipfunwe kandi byatumaga abakobwa bigagaho guhora bamuserereza. Nyamara yakurikije amabwiriza ya Bikira Mariya atabitindaho cyane kubera kumvira. Ukwezi kwa Nzeri kwabereye Nataliya uko imibabaro idasanzwe. Yanemezaga ko yabonekewe akereka ububabare bwa Bikira Mariya kugira ngo yumve neza umuhamagaro we wo guhongerera ibyaha by'isi no gucengera amibukiro y'ishapule y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya. Ibonekerwa ryo ku itariki 15 Kanama mu 1982 ryasaga nk'aho ari umusozi wa Karuvariyo. Ku babonekerwaga kandi muri rusange niryo pfundo ry'ibyabereye i Kibeho byose. Byabaye agasongero k'ububabare bwa Bikira Mariya katewe n'ubuhumyi bw'abantu no kunangira umutima kwabo imbere y'ubutumwa bwatanzwe kandi bwihutirwa.
babonaga agahinda gakomeye ka Bikira Mariya, amarira ye aririra isi y'abanyabyaha, kandi abanyeshuri babonaga abantu bicana amaraso n'imirambo. Bikira Mariya yabonekeye abo bakobwa inkurikirane, buri wese ukwe. Ibonekerwa ryamaze muri rusange amasaha arenga 8. Hari abantu barenga 20,000 bakikije ababonekerwaga, bateraniye ku rubuga ruri imbere y'ishuri. Mu gihe cy'ibonekerwa, Bikira Mariya yasabye Mariya Clara gukora umurimo wa gitumwa wo kumvisha abantu akamaro ko kuvuga ishapule y'ububabare burindwi. Uwabonekerwaga avuga ko rwose adashoboye ubwo butumwa, agira ati akenshi abantu baha agaciro gake inama mbagira, ahubwo bakanyega. Bikira Mariya yabwiye uwabonekerwaga ko afashijwe nawe ashobora gukora ibintu bidasanzwe, nuko ati no mu mahanga wabikora kandi udatirimutse hano, kuko ingabire yanjye ifite ububasha buhambaye. Nyuma y'igihe gito acecetse, uwabonekerwaga abwira Bikira Mariya ko ashobora kumukoresha icyo ashaka, ariko akagirira impuhwe isi, kuko abantu badakora ibyaha bagamije ubugome, ahubwo ari ukubera intege nkeya n'ubujiji. Muri ako kanya uwabonekerwaga yatangiye kudandabirana, kuko yari ari ahantu haregetse hagati mu gihuru cyari cyuzuye amahwa menshi. Yagerageje kugisohokamo, ariko kuko yabonaga bidashoboka, yasutse amarira. Amaze kugwa karindwi muri ayo mahwa, yateye akamo ahamya ko asabira abantu bose batemera Imana. Bikira Mariya yamubwiye ko uko kugwa kwari kugamije guhindura imitima y'abanyabyaha, kandi ko ababonekerwa bose bagombye kwibaza kugira ngo bafashe Yezu gukiza isi. Mariya Clara yasabye Bikira Mariya guhindura noneho abanyabyaha banangiye umutima, kubera ko ubushobozi ababonekerwa bafite n'amasengesho yabo biciriritse ugereranije n'ubwigenge bw'abantu. Yagize ati amiringiro y'abanyabyaha ari muri Bikira Mariya. Mariya Clara yashishikarijwe na Bikira Mariya kuvuga ishapule y'ububabare burindwi bwa Bikira Mariya, nawe amubaza umubare w'izo yavuga kugira ngo azivuge vuba ubundi ajya kwibanira nawe. Mu ibonekerwa rya Nataliya, ahagaragayemo ko Bikira Mariya yijujutiye isi cyane, kuko iremerewe n'ibyaha bikomeye by'urugomo, urwangano, ubugome, intonganya, kutumvikana n'ibindi, kandi yavuze ko niba abantu badahindutse bazarundukira mu rwobo rw'imibabaro idashira. Nataliya yabonye amaso ya Bikira Mariya yuzuyemo amarira. Yarashavuye cyane ku buryo Nataliya atari yarigeze amubona ameze atyo, haba mbere cyangwa nyuma yaho. Bikira Mariya kandi yabwiye Alfonsina ko yatengushywe n'abantu yari yaraje gukiza, maze bakaba baranze ubufasha bwe. Yamuhishuriye n'agahinda kenshi ko benshi muri bo bazashaka kumva ubutumwa bwa Kibeho, ariko bizaba ari impitagihe kuko ntacyo bazaba bakiramira. Ibonekerwa ryasojwe no guhamagarira abantu guhinduka. Ati nimwicuze, nibitaba ibyo. Bikira Mariya ntabwo yarangije iyo nteruro. Ahitamo guceceka ingaruka z'iyo myitwarire y'abantu bahisemo kunangira umutima. Abakobwa babonye Bikira Mariya arira. Ni muri ubwo buryo yashatse kugaragaza ukurambirwa kwe no gucika intege imbere y'ubuhemu bw'abantu, no kwirengagiza ubutumwa bw'umukiro bwongeye gutangarizwa i Kibeho. Ababonekerwa kandi yaberetse ibintu bikomeye kandi biteye ubwoba, nk'imigezi y'amaraso, abantu barimo kwicana hagati yabo, imirambo myinshi y'abantu yandagaye ku gasozi, ntawe uyitayeho kandi idashyinguye, igiti cyamazwe n'inkongi, icyobo kirangaye, ikinyamaswa kinini n'imitwe yaciwe ku majosi n'ibindi. Ku itariki 28 Kanama mu 1982, Bikira Mariya yahaye Nataliya izina rya umubyeyi w'abemera. Yahawe iryo zina kubera ubutumwa bwe bwo gusenga no kwibabaza asabira isi iri mu makuba. Nyuma y'igihe gito, iryo zina ryasakaye mu banyeshuri no mu bakoraga ingendo nyobokamana bose bakamwita mama, maze nabyo bikamutera isoni.
Nataliya yashatse kwitotombera Bikira Mariya kubera iryo zina, nawe aramusubiza ati menya gusa ko ugomba kunyumvira. Hagati yo ku itariki 6 Nyakanga mu 1982 no ku itariki 15 Werurwe mu 1983, nk'uko byagendekeye Alfonsina muri Gicurasi mu 1982, Nataliya nawe yakoze ibikorwa byinshi byo kwibabaza: gusohoka nijoro nibura inshuro imwe mu cyumweru, akajya gusengera mu ishyamba aho yashoboraga guhura n'inyamaswa z'agasozi z'inkazi cyangwa n'abantu babi, maze agahangana n'imbeho n'imvura. Intego y'uko gusohoka nijoro yari yarateganyijwe na Bikira Mariya kugira ngo agerageze uwabonekerwaga mu kumvira kwe, mu kwihangana, mu butwari no mu kuba yiriye gukora ugushaka kwa Bikira Mariya. Mu gutanga ibisobanuro kuri uko gusohoka nijoro, Nataliya yanavuze ko yaterwaga n'amashitani n'ikindi kinyamaswa cy'inkazi, akaba yarabashije kubitsinda akoresheje amazi y'umugisha. Ikindi kintu gikwiye kugarukwaho ni ukujyanwa buroho kwa Nataliya kwabaye ku wa 4 Nzeri mu 1982, bikamara nibura amasaha 4. Mbere y'urwo rugendo, Nataliya yategetswe na Bikira Mariya kubaka ingoro ebyiri, imwe nini ifite uburebure bwa metero 60 n'indi ntoya ifite uburebure bwa metero 30. Hanyuma uwabonekerwaga yajyanywe ahantu heza cyane, hamurikiwe n'urumuri rushamaje. Aho hantu ntihari ibyatsi, nta biti, nta kibaya. Asobanura aho hantu, Nataliya yavuze ko ari isi umuntu yakwifuza kwituriramo ubuziraherezo. Bikira Mariya yamweretse ahantu 3 huzuye indabo z'ubwoko bunyuranye. Ahantu hambere harakiranaga hose kandi huzuye indabo nziza cyane. Urumuri rwazimurikiraga rwari ruberanye n'ubuzima bw'izo ndabo. Ahantu ha kabiri hari huzuye indabo zahonze. Bikira Mariya yavuze ko imiterere y'indabo zari aho itari ihuje n'urumuri rwazimurikiraga, rwari urumuri rutamurika neza. Ahantu ha gatatu hari huzuye indabo zahonze kubera ntaho zari zihuriye n'urumuri. Bikira Mariya yasobanuye rero ko hariho ibyiciro 3 by'abantu batuye isi. Icyiciro cya mbere ni abantu bakurikiza amategeko kandi bagasenga buri munsi badategereje kubikora gusa mu gihe cy'amage. Icyiciro cya kabiri kigizwe n'abantu bakangukira gusenga gusa mu gihe cy'ibigeragezo. Naho icyiciro cya gatatu ni abantu babi badakurikiza amategeko, batajya basenga na rimwe kandi batajya bazirikana mu buzima bwabo ko Imana ibaho. Ku birebana na Nataliya, ukujyanwa buroho gukurikiyeho kwabaye ku itariki 30 Ukwakira mu 1982, nko guhera saa 3 z'ijoro kugeza saa 10:30 za mu gitondo. Mu gihe urwo rugendo rwarimo kuba, uwabonekerwaga yari arambaraye ku buriri bwe atikoma, kandi bamukoreyeho igeragezwa ryo kumubabaza, kumukangura n'ibindi. Ibipimo by'ubushyuhe bw'umubiri we byari ibisanzwe, ariko umubiri wari ukanyaraye kandi uremereye bidasanzwe. Na nyuma yo kugaruka ibuntu, Nataliya yamaze umwanya munini atabona ko hari abantu bari bamukikije kandi atavuga. Igihe yasobanuraga iby'ibonekerwa ryo ku itariki 27 Ugushyingo mu 1982, Nataliya nabwo yagarutse ku byaranze ukujyanwa buroho kwe. Kuriya kwabaye ku itariki 30 Ukwakira. Yasanze Bikira Mariya yaramujyanye ahantu yari asanzwe azi kuva ku itariki 4 Nzeri, ariko noneho ntiyahabonye ibice 3 nko ku nshuro yabanje, ahubwo yabonye ibice 4. Ahantu hambere hari abantu 7 bari ku ruziga. Bikira Mariya yabwiye uwabonekerwaga ko ari abamarayika bakora imirimo 2 y'ingenzi: gusingiza Imana no gufasha abantu. Bari bambaye amakanzu yera ashashagirana kandi bari bafite uruhu rukeye rwenda gusa n'urw'Abanyaburayi, no mu maso habo hagaragaraga umunezero mwinshi. Ahantu ha kabiri hari imbaga nyamwinshi y'abantu bari bameze nk'abari mu mutambagiro.
babitaga bakundwa n'intore z'Imana isumba byose. Nabo bari bambaye amakanzu yera bafite uruhu rukeye, bagaragara nk'abishimye ariko bitagejeje ku rugero rw'abari ahantu hambere. Ahantu ha gatatu hari abantu bafite ukwihangana gukomeye, nabo bari bameze nk'abari mu mutambagiro. Bari bambaye imyambaro y'amabara atandukanye: imituku, iyera, ubururu n'ayandi mabara. Uruhu rwabo rwendaga gusa n'urw'Abanyafurika. Bari mu rumuri runyenyeretsa, kandi mu maso yabo ntabwo hagaragaraga ibyishimo byinshi, ahubwo habonekaga umubabaro. Ahantu ha kane hari hashyushye cyane. Hari abantu birabura bambaye imyambaro y'ibara riri hagati y'ubururu n'umukara. Hari ahantu h'igihano ku bantu badashaka kumva ikindi kindi uretse kugendera ku mategeko yabo bwite. Bagaragaraga nk'abanyabyago, bari mu mibabaro irenze ububabare bwose bwo ku isi. Nuko Bikira Mariya yibutsa uwabonekerwaga bya byiciro bitatu by'indabo yari yamweretse mu ijyanwa buroho ry'ubushize, maze amusobanurira n'ibya none, agira ati uretse icyiciro cya mbere, ni ukuvuga icy'abamarayika, abantu bo mu isi nabo bagabanyijemo ibyiciro bitatu bikurikiranye. Niyo mpamvu yashishikarije uwo munyeshuri gusenga no gutoza abantu, abasobanurira ko kimwe n'umubiri, roho nayo ifite isi yayo, bityo akaba ari ngombwa kwita kurushaho kuri iyo si ya roho, kuko yo izahoraho iteka. Uwabonekerwaga rero yatandukanijwe na Bikira Mariya maze agaruka ku isi. Mu rindi yerekwa, Nataliya yabajije ikibazo ku ruhu rw'abantu yabonye muri bya byiciro, maze Bikira Mariya amusobanurira ko atari ubwoko bw'abantu batandukanye, ahubwo ko ari urugero rw'ubusabane bwabo n'urumuri. Ahatari urumuri harijima. Niyo mpamvu na shitani ubwayo ishushanywa mu ibara ry'umukara. Uwabonekerwaga yarongeye abaza Bikira Mariya ukuntu yasobanura ko umubiri we uri ikibeho kandi ari kumwe nawe muri iryo jyanwa buroho. Bikira Mariya yasubije Nataliya ko ari roho ye yonyine iri kumwe nawe, bityo yashoboraga kubona abamarayika n'abatagatifu gusa mu gihe Bikira abambitse umubiri. Tugumye ku ngingo yo kujyanwa buroho kwa Bikira Mariya, dushobora no kuvuga ku rugendo rwakurikiyeho, rwabaye ku itariki ya mbere Mata mu 1983. Hari mu ijoro ryo kuwa gatanu mutagatifu, kandi rwamaze amasaha menshi, nko guhera saa 8:30 kugeza saa 3 zuzuye. Inyandiko Nataliya yiyandikiye nyuma yaho zitumenyesha ko yongeye gusura ha hantu hatatu h'amayobera. Ahambere hari hijimye rwose kandi hitaruye, bityo ntacyo umuntu yashoboraga kubona habe na Bikira Mariya. Nyuma y'igihe, Bikira Mariya yasobanuye ko aho hantu hashushanyaga igihe uwabonekerwaga yari ataravuka. Ni ahantu hatarangwa urumuri, hari urwijiji ku bijyanye n'ubumenyi bw'ibibera ku isi ndetse no mu ijuru. Ahantu ha kabiri hari urumuri ruke cyane. Uwabonekerwaga yabonye Bikira Mariya ariko ntiyashoboraga kuvugana nawe. Birashushanya noneho igihe yari amaze kuvuka, igihe Nataliya yari atangiye kumenya guhitamo icyiza n'ikibi no gushaka ibisobanuro ku bibazo atumvaga. Ahantu ha gatatu ari naho hanyuma ni heza, hari umucyo kandi harashamaje. Naho wabonekerwaga yifuzaga kujya, hakaba ari ejo hazaza he. Umuntu wese ukora gushaka kwa Bikira Mariya ashobora kuzajya aho hantu heza bitangajeho ubuzima. Nanone Nataliya yabonye umurima mwiza wuzuyemo indabo zitandukanye z'umweru, izitukura, iz'umuhondo, inini n'intoya. Rwagati muri uwo murima hazamutsemo igiti kinini gisumba izo ndabo zose. Bikira Mariya yasobanuye ko icyo giti kigaburira indabo zose zameze muri uwo murima. Ni ishusho ya Yezu, bityo abashinze imizi muri we bakaba bafitanye ubumwe bunoze, bagira ubuzima bwiza.
Umubyeyi w'Imana yanashimangiye ko muri iryo yerekwa ryose indabo zishushanya ahantu kandi zifite amabara atandukanye, bigasobanura abantu batandukanye. Buri muntu afite inzira ye, akagira n'umusaraba we agomba guheka. Yabwiye uwabonekerwaga ko agomba gukunda inzira yamweretse, kuko ariyo izamugeza mu murima w'indabo kugira ngo abe rumwe muri zo. Bikira Mariya yamweretse kenshi uko abantu bakora ibikorwa byiza bateganyirizwa kujya ahantu hameze, anamwereka n'aho abakora nabi bazajya. Amahitamo rero ni aya Nataliya. Iryo yerekwa inshuro eshatu ryari rigamije guhugura uwabonekerwaga mu bumenyi no mu bya roho. Ibyo yeretswe mu buryo budashobora gusobanukirwa n'imvugo ya muntu, uretse no kumubera isoko yo gutekana muri we, byagombaga kumubera cyane cyane ishingiro ry'ubuzima bwe n'iry'ubuhamya yagombaga gutanga mu bantu. Uko kwerekwa kwagombaga rwose kumubera igihozo n'urumuri kugira ngo akomeze ubutumwa bwe mu bwihangane no kwizera. Ikindi kintu cyagaragaye mu mabonekerwa y'i Kibeho ni umuhango wo gukiza. Wa mbere wabaye ku itariki 30 Ukwakira mu 1982, wakozwe na Nataliya. Mu gihe cy'amabonekerwa, ubwo babaga bageze mu gihe cyo gutanga umugisha, uwabonekerwaga yamanukaga ahirengeye bari baramwubakiye, akagenda ashyira Bibiliya irambuye ku mitwe ya bamwe mu bari aho, hanyuma akabasukaho amazi y'umugisha, ari nako bavugiraho isengesho. Ndetse nyuma yaho yaje guhindura, areka ibyo kubaramburiraho Bibiliya, ahubwo akajya abaramburiraho ibiganza. Nyuma mu biganiro yagiranye n'akanama k'abasesenguzi, Nataliya yasobanuye ko yabaga asohoza ugushaka kwa Bikira Mariya, guha umugisha uwo yishakiye mu buryo yigeneye, kandi akabikora igihe ashakiye, ni ukuvuga igihe abonye ko bikwiye. Turabashimiye gukomeza kudukurikira. Ni igitabo kirekire namwe mushobora gusoma cyitwa Amabonekerwa ya Nyina wa Jambo i Kibeho.